Ese uri kujyayo ko mbona? Ubwo baragukubita ugashyukwa. Ah, none se musa, uri kugana se man, ko mbona? Amasengesho akwita Satani, urimo Satani. No kwitemberera, man. Ariko hari gawo wakanye muri Ugende nkagufashe. Hano ruguru hari umukobwa nakunze kandi nagize isoni, bambwiye ngo viyewe ararenze. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Wagenda se seri? Iseriye ngewe. Eh, le monde part en couille. It's more cleverly on the beat. Switch it up, baby. Subscribe to this channel for more sounds. Mukomere, mukomere. Mumeze mute? Meze neza. Mbere umuhungu. Yego. Yego, nawe gasore. Biracamo, biracamo. Biracamo. Eh, ko mutugenderera aya masaha, bite byanyu? Ikinyarwanda ndi kuvuga ntabwo muri kucyumva. Ko mutugendereye aya masaha, bimeze bite? Tumeze neza. Ehe, muragenzwa n'ikigo, nicyo mba nshatse kuvuga. Tuje kureba umukobwa wa hano twiga. Ah, Anje niwe narinze gusura. Eh, niwe muje gusura? Eh, niwe narinze gusura. Anje mwariganye? Eh, Anje rwose twariganye pe. Muje gusura gutya koko? Ariko tuzi ko abasore batajya basura. Ubu murifashe ngo mumbwize ukuri, hatazamo ibintu byo kumbeshya beshya muca hirya no hino. Chéri we ni uwuhe muri mwe? Chéri we ni nde? Ni wewe chéri we? Anje rero hari utuntu ari gukora hariya hirya mu gikari. Noneho ikintu nagiraga ngo njyewe mbe mbamenyeshejeho, araboneka turatwara y'iminota 30. Eh, 30. Muramutegereza iyo minota 30? Nimba ubwo utwo tuntu arajya gahuguka, ntabamutegereje, nta kibazo. Amasengesho. Nibyo bajya bavuga rero ngo gutekereza neza nibyo bigira umumaro. Ubundi nta mukwe uba umushyitsi kwa sebukwe. Songa libala. Ubwo bivuze ngo iminota 30 ntabwo dushobora kwicarana tumeze gutya, mundeba nanjye mbareba. Ahubwo ngiye kuba mbabwiye ikintu kimwe mugiye kuba munkoreye. Ngiye kuba mberetse utuntu mugiye kuba mumfashije nanjye ngiye kubereka utuntu mugiye kuba munkoreye mu gihe mukimutegereje muri iyo minota. Basore, baravuga imbaraga z'igihugu mu rubyiruko. Hariya ku mugezi, hariya kuri kano, mwagenda mukamutuzanira amazi hano yakamye. Muravuga abasore ubundi mugira vuba vuba, niko biba bivuze. Iyi. Kumanina. How are you? God have mercy. Don't run! Muripe! Muripe, don't run! Sina reba ururimi bampaye, iyo njya kubimenya ko ari ibi ngibi, ntabwo mba niriwe nkuherekeza amaso. It is smoke Igbo. Nzi ko ari kuri aba ameze. Urandenganya. Undi mwaba ari abagome, waje kumaramo iki? Ndabona ko umukobwa arimo, ariko nabona nzi ko viye wameze kuri. Si umuntu ajya kubasura bagahita bamuha ibivido ngo bajye kuvoma. Samani shangiye, ngiye kugerayo mpite mbaho uruvido rwabo, mpite nigendera. Ubuse siko bimeze? Niko bimeze, mani. Reba uruvido rwanjye. Ashe. Ese mani, bampaye uruvido mfite imyaka 5, ariko sha bampaye ikivido kingufi. Gerayo nura nabyo kumbwira ibiki. Umuntu ahita yitanga, ndabona tunagezeyo. Murako mubaye utuntu tw'utugabo noneho. Turabangutse da. Oya, hari aho murahanyarutse, ntacyo gajya nyingiriza mu buryo. Kwa jina la Yesu, ndebe uyu muntu. Ibasaba ubufasha kuva yahageze. Niko bahageze. Hello. Wala hello. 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 Wala hello. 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 Wala hello. Hello. Tubone ko twavuyeyo. Oya, muranyarutse aho ndabibonye. Hello. Turanyarutse. Ha, ubu se ho muranyarutse, munyeretse koko muri abasore, ikizamini cya kabiri muragitsinze. Noneho ubu se ubwatsi bwo yabwahiye? Yawe na Anje yaragowe. Imuvye turamubonye. Yewe, abavyeyi baragwira. Batubonye nk'imodoka. Mama, yereje mwerekeje, ngewe ibibona urayibona, ndigendeye mani. Njye se wansiga? Njyewe ntabwo. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu, amagambo yanjye nayo kubita.